kugenda amasiga amana nawe babyageze byageze ute se kandi kutajye kwa muganga akareka na mukintu ujya kwa muganga mu bintu biba ko leta bikemuye kereka iwacu muri Maroc naho iwanyu mu Rwanda ho nivuriza kubonera mu kicyo cyambere maze twebwe tuba mu bude tuba mu bude naje wanyu perezida w'igihugu iwacu muri Maroc uri yasari rwarisa maze twebwe nyina dukora inuza VIP cyangwa kubona ko twa duhemba akaraka n'undi kwambe n'umuntu uje kwa voka gusa nemeye mama none se inanga mu Rwanda iwanye imyembi iriragaza buri rubuto rwose ruriragaza kubera iki kubera iyo mpamvu nawe wikanze urabizi nyirarwo nk'ubu agufashe yaguturumbura abo y'inyababije none se kiwacu muri Maroc buri wese yiha akirinda nta n'ikibazo nta mu Rwanda neza n'urwarara n'urutuntu yesu ubwo se ndatewe n'ikira no kurya ibinini buri gihe nta muzi sibi kunze unywe imiti k'indwara yoroha none se umuyembe urabizi inkoko hari tembo kandi nje barambwiye ngo nzajya nywa paracetamol ngiye amabwiriza kandi none se ko byose bisa umwe byose bisa umwe ubu nuzagera ukanywa n'ikinini cy'inka urabizi se n'ikindi n'ikimbe bacyaransigaje nkaske ikindi niba byarabaye ntabwo bari ese ubundi wanyu muri Maroc mutega imbeba iyo miti yanyu na n'ubw'igikara mu buzima karakaraka twebwerega nta mbeba zibayo haba yifuku inshomba byuma nizo twitunge ko n'ubundi imbeba zaza zikirira zigatinda afuka zikipfisha mama nivuga kuva ngubwo iwanyu nta kiyiko nta kibido byose zarabijyanye cyane none se kuki uhakanye ko nta mbeba zibayo utega kandi inshomba byuma nyine zishomba ibyuma ako ni zishomba amakaro ariko iwacu muri iwacu ntabwo tujya turisha ibyuma muri inshuti ubu byagezweho ni mesaje mbere noneho y'ibyo nk'ibyo nimba ari igituntu icyo ngicyo kizakurundura nubwo nta yindi ndwara yagufata mu buzima kandi mwe ibinini by'igitare uwo uzapfa pe urabizi n'ikindi hari ikinini kwa muganga bambaye naracyicayeho ndarambye nacyo cyaransigaje nasibye byose ubwo wakizanishijwe n'iki urabizi se n'ikindi ntabwo kiremera nakizanye ngo cyavaho ikinini cyo wicaye ukarambye ukanasinzira ubwo cyaje gute urabizi n'ikindi icyo kinini nakizanye nashyizeho supago ako n'ubundi katubireke twite ukomeza unembereze muri afurika ku iwacu nanjye n'umusore iwacu muri Maroc ese ubundi kukenye uzagira gute wera strategesha drone ijyana umuntu ijyana ibiryo kwa muganga nose ubwo wicayemo niwe hagenda none nagarutse igihe gihe naraje najya ndya imyumbati y'angaha amenya agasirigita ntakoramo umuceri agasirigita ntibaza ibyo muteka muri afurika iwacu muri Maroc turya neza nose nje mbikubwire icya mbere duteka tw'ubugari bwa avoka bazana isosi isosi iki se iyi nakara amubwira ko twaturya neza ku barusa uziba bafitemo kukuboko katujyanye kugeza ubugari bw'iwagari ntacyo tujyane mwana Ha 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 ha!
No. Naguye amabyahita nyiyakara. Ibaga nyijyanye muri toyi. Nshobora kuhitamo. Reka nisige hano ndaza nihasange. Can you get the people to be?